Abafana ba Rayon Sports kabisa, ngiye kubifuriza ibihe byiza cyane aho muherereye hose mu nce z'igihugu zitandukanye. Nongeye kubifuriza amahoro ndetse n'imigisha itandukanye kabisa. Icyo tugiye kujya muri turese, bimeze bite nyuma y'uko APR yamanuye intwaro ebyiri zikomeye cyane? Rayon Sports ese bimeze bite? Rayon Sports, ni nyuma y'uko kabisa bari barimo bashaka abakinnyi batatu, ariko na n'ubu uyu rugendo ruracyakomeje. Ariko Rayon Sports yaganije abakinnyi batandukanye benshi cyane. Inkuru nziza muri Rayon Sports ni uko kabisa iki cyumweru gishobora kurangira kabisa hasinye byibuze umukinnyi umwe cyangwa babiri kabisa, kugira ngo Rayon Sports yereke abafana ba Rayon Sports ko ihari iri, mbese biteguye gupambana na APR FC yari yamanuye intwaro ebyiri, kandi APR FC yiteguye kuba yashaka n'abandi bakinnyi batandukanye. Rayon Sports kabisa baravuga bati iki cyumweru bagiye gukora inama yiga ku cyo bita transfer, bakabiha umurongo bikava mu nzira, kuko hamaze iminsi havugwa ibintu byinshi, abakinnyi barabuzwe benshi batandukanye, ibiganiro byarabaye, iki n'iki byarabaye, ariko kugira ngo Rayon Sports aze umukinnyi asinye byaragoranye kabisa. Bashaka gukora inama bakabikura mu nzira, ikava mu nzira, izi dumburi dumburi zikava hanze aha ngaha kabisa, ibintu biri ku mbuga nkoranyambaga, Rayon Sports igasoza ibintu byayo neza cyane, ibintu bya transfer ikava mu nzira, Rayon Sports bakajya mu zindi challenge kabisa kabisa. Amagingo y'aga ukuntu bihagaze muri Rayon Sports rero, ku bijyanye na nimero 6 kuri uyu munota, kuri aya masaha, ukuntu bari kubitekerezo ko bari kubinyuramo neza cyane, Rayon Sports baravuga bati uyu mukinnyi mureba ni nimero 6 bashatse ukomeye cyane wo muri Malawi, ukina Nyasa Big Bullet. Uyu mukinnyi baracyamuyeho na n'ubu ngubu kabisa, bitari byanoga, bitari byakunda. Magingo aya ngaya, amasaha aya ngaya kabisa, ubu tuvugana, amakuru mfite ubu ngubu tuvugana kabisa, Rayon Sports baracyamuriho, ariko uyu musore babona ko bikomeje kugorana. Ariko right, ubundi babanje kwifuza umusore Joseph Saki wa Muhazi, right, barebe ko byakunda, ariko nyuma baza gukora akantu k'inama, baravuga bati ariko nta kuntu twanyarukira no mu yandi ma ekipe tukareba ko twabona nimero 6 wisumbuyeho. Niko baje kuza muri Malawi, babona uyu musore ukina Nyax Big Bullet, ukina ikipe y'igihugu, Tete Stable, niwe ubanzamo kuri 6, ariko birasa nkaho bigoye kubona uyu mukinnyi. Nyuma y'umukino bakinnye na Mukura ku gatandatu, babonye ko umusore Kanamugire Roger kuri 6, babona ko rwose akeneye undi mukinnyi ukomeye cyane, kuko bashizemo na Sefu kabisa, babona ko nawe rwose urwego ruri hasi cyane, babona ko rwose bakeneye 60 leader offensive kabisa, byibuze akajya abasha gukasa, akajya abasha gutangiza ballon Rayon Sports igakina, kuko Kanamugire ntago ibintu byo gutangiza ballon Rayon Sports igakina azi kwambura imipira, Safonti kabisa, Safonti kabisa azi kwambura imipira, ariko gutangiza umupira Rayon Sports igakina Kanamugire biramugora cyane. Uyu musore rero iki cyumweru, right, iki cyumweru turimo, Joseph Saki wa Muhazi, ibiganiro byo byarabaye na mbere hose, ntabwo bigoye kuva muri no nuko Rayon Sports impamvu byagiye bitindagura, baravuze bati reka tube tumuritse turebe ko twabona undi mukinnyi usumbuyeho ukina muri aya makipe akomeye yo muri Afurika. Rayon Sports iki cyumweru rero uzandani mfite nuko magingo aya ngaya, amakuru mfite ngewe ni uko umusore agomba gusinya Rayon Sports, mu gihe uriya wo muri byagoranye kabisa. Uyu musore Joseph Saki mugomba kumubona muri Rayon Sports iki cyumweru. Rayon Sports ashaka kuzana inkuba, bakashaka gushyushya abafana Rayon Sports kugira ngo babakure mu gahinda, kuko APR FC yazanye inkuba ebyiri kabisa, abafana Rayon Sports, abafana ba APR FC barishimye. Ndagira ngo ubwire ngo Rayon Sports bashaka kugira ngo abafana ba Rayon Sports nabo bagiye gute, bagire akantu k'icyizere. None ku bijyanye n'umusore Fahad Bayo, magingo aya ngaya ukuntu situation zihagaze, saa izi ngizi, mbese muri aya masaha ukuntu situation zihagaze kuri transfer y'umusore Fahad Bayo Aziz kabisa, umusore arifuza ko yasinya amezi 6, ariko Rayon Sports ntabwo ari kubyemera neza, kuko urumva arahetse ashaka gusinya amezi 6, akaza muri Rayon Sports akamanza akagarura forme, akamanza akaza akamera neza, azajya gusoza imikino ameze neza, right, abe yashakwa ikipe akomeye cyane, Rayon Sports izaba iri kubihomberamo. Right, urumva ko Rayon Sports iba iri guhomba nimba umukinnyi asoje amasezerano ari kuzana forme ameze neza, ahita agurwa n'amakipe nyine, Rayon Sports ikaba itajyana n'ifaranga na rimwe ibonaho, urumva aba ari ibihombo bikomeye cyane. Rayon Sports rero ikintu kitara uyu musore Fahad Aziz Fahad Bayo, ibiganiro byo birahari neza cyane rwose, birimo cyane, birasa nkaho byari byanarangiye, ariko haracyanozwa. Ubwo kabisa kuri uyu musore Aziz Fadi Bayo, uko bihagaze kabisa nuko iki cyumweru nawe ashobora gusinya utuntu duke duke, niko bari kunozanoza, buri wese areba ku ruhande rwe, areba ibyamworohera. Ubwo nizo gahunda zihari kabisa. Uyu musore nawe kabisa akaba ashobora kuba yasinya muri iki cyumweru. Ubwo tuzagenda tubona uko bihagaze kabisa, ntago bigoye cyane. Right, amafaranga barumvikanye, igisigaye no kumvikana igihe umusore agomba gusinya, na Rayon Sport ikaba yabyemera kabisa. Muri Rayon Sport hari bamwe mu batanze icyerekezo cyo kuvuga ngo reka tuzane umusore Ruvumbu Eritien Nzinga kabisa. Uyu musore baravuga bati Ruvumbu ko icyo bita kufura ko zari ziteye ubwoba, ikintu bita kufura ko zari ziteye ubwoba. Rayon Sport yabonaga kufura igitego cyabuze, amatara agacanwa kabisa muri stade, ukabona ko ibintu bikomeye cyane. Umusore kuri kufura, uyu musore kabisa Ruvumbu, muri ekipe akinamo hariya muri Just Congo kabisa, ekipe ya Vita Club, uyu musore nta mwanya uhagije abona. Ariko hari abavuze bati reka reka, ibintu yakoze ntabwo bibaho kuba yagaruka muri Rayon Sport. Bamwe na bamwe nta gatekerezo yo batanze, bavuga ati wareka uyu musore Ruvumbu akaba yaza muri Rayon Sport. Rayon Sport rega yakoze ku bakinnyi batandukanye benshi cyane, abakinnyi bayikinyemo bose, ba Onana, ba Ojera, bose Rayon Sport yagerageje kumanza kuba ari yaganiriza kugira ngo babe babasha kuza muri Rayon Sport, kuko Rayon Sport bayizi. Rayon Sport hari n'abatoza agatekerezo bavuga ati Ruvumbu nawe wagwana, Ruvumbu nawe yahagera akareba uko yabigenza. Ariko babiganiye, ariko ntabwo babigize byinshi cyane. Gusa utwo tuntu natwo turacyahari, kuko nyine avuga ati Ruvumbu nawe yari umumineri ukomeye cyane, yari umukinnyi ukomeye cyane, yari umukinnyi watangaga show kabisa kuri stade, abafana ba Sport bakishima. Ariko uburyo yavuye muri siporo, yakoze ibintu rwose bitari byo cyane. Yakoze ubona ko yavuye muri siporo akoze majabu kabisa. Haracyarimo ako kantu kari umugabo avuga ati se uburyo yavuyemo mu Rwanda, ibintu yakoze, ntacyabitekerezaho kabisa. Avuga bati bimeze bite? Ahandi akavuga ati ariko ni football, football ni football kabisa, football ibiri open kuri buri wese, ashobora kuza tukareba uko twabigenza. Ubwo Ruvumbu aracyabitekerezaho, turagenda tureba amakuru uko bihagaze neza cyane. Rayon Sports kabisa.